what? Of course. Yeah. Okay, I'm gonna do it. Shobuja ari he? Ararwaye bamukingiranye mu cyumba. He? Bande bamukingiranye mu cyumba? Umugore hamwe na muganga. Umugore we? Mhm. Umugore uramuzi? Oya ntabwo muzi. Arya ate? Umugore we numuzanira ibyo kurya akamugaburira yarangiza akagenda.
fata iyi telefone. Umugore wakigera hano uhita umukubitira gafoto. Sibyo? Akira. Ndaza kuza kuyifata nimugoroba. Utamubwira ko nageza niyo yibike. Utagira umenya ko naguhaye telefone. Aza kwigurisha nibonera tike nitahira sinishingiye byina ya tere ibyo nifuzaga birabaye koko iki byo nifuzaga birabaye ariko se tere kwibyino wabwiye ko ari byinshi batumuye kavuguka ukareka kubonera ku matsiko bese urusonite tete urasanze kwite Niko bimeze ubu karimo pe karimo yo ya nuko nuko kandi rero umuhungu nibyo hegeyeke tudanezerewe rwose ubu rero nanjye ikintu cyose uzankeneraho ubona uburyo tugatumaza ibyo dutegereje igitangaza nanjye nemeye kuzakigotere sheri rwose Deci că e verese. Ca nu mă obișnuiesc. Nu uita cu șe. O am nici hanga, nici o gătore. O hai naci vă zic. Naci. Să naci vă zic. Da, nu naci. Fio. Dar e mugini. E pe ce se cade? Dar mugini. Arishimye arizamura umva no kunyoroheye kunera ubanza atari gushobora arambiye kugihuza ikintu cyose azajya kimereza ariko se mama umunsi yamumbuye kudatwita imbasa ngo niheye urahabona si turajyana ariko na teta oya teta ntago tujyana turajyana na teta oya teta ntago tujyana hari ibintu nasize tujyana na teta manje naho ntutajyana na teta ntaho ujya Teta! Teta! Ugere ino mubaze. Bigeze ko waryamira uyu munsi. Ntabwo nari ndyamye nari ndi kwitunganya ari mu cyumba. Mpamagara umwana aze natwe tuganira. Umwana namubuze tuzamubwira. Ariko wajya ureka kubeshya. Ntabwo rero wamutumye. Yamutumye nyine. Ese ubundi nyoko wanyogiye? Ntabwo mbizi. Umva teta, nawe Fiona. Muneze yombi. Uriya mwana aramutse abuze cyakagire n'ikintu kimwe cyamubaho. Mwagira ibibazo mwembi.
ndashaka umuntu hano mu rugo. Urumva Fiona? Nawe tete. Fino, ndakwinginze nimbuza hano ari ndangire. Kuri mwana agira icyaba, sibyo? Ndakwinginze. Fiona. Ni uzana ari wandangiye koko ndakwinginze. Aho. Bumbi kicyo mfiyo. Uri amwana agize icyaba. Imigambi yose yanyu ndahita nyivuga. Ugira amahirwe akaba akiri na muzima. Umva. Fiyo, nutambwira uriya mwana ahantu ari. Kandi nsa nk'agize icyaba ngo kandi adakuvuga byose. Kade. Niriwe. Nahinzanye rero imyenda y'aho umwana ngo umumpindurire. Baza kumufata mu kanya. Baza kumufata mu kanya. Ntacyo. Reka ndebe hano hirya ku nzu. Namusenye wa mwana. Ngo rero nakubwiraga. Uranyurana we, uranyurana. Ngani munkorerere ibyo mugomba gukora ni murangize vuba gahunda. Mugire vuba. None. Mugire vuba. No kunyereka uriya mwana hano kundi bwo mutima wanjye natekanye nakoze mwana uko ubyumvise Fiyo nahabarure mwabonye ntacyo nabonye Undi se ngiye birandeba nibashaka bagitange mu gitambo Jesse. Eh? Yambwe nta yibonye. Rekata. Yimbigiye he? Tubigenze. Yimbigiye he? Tubigenze gute? Umva rero. Ubu nta kindi. Hari ibyo nari natinye gukora. Ariko ngiye kubikora. Akiriye umuti.
uyu mutu uzaguhesha umwana udasanzwe. Uwo mwana ntagomba kuvukira ahantu basenga. Uwo mwana ntagomba gukozwa amaso. Urabeho kandi. Umwana rihehe kandi hose namushatse namubuze eh umwana rihehe shinzwe aha hose namushatse namubuze shinzwe icyo cyana jewe eh shinzwe kujya unyireberere simwe mwasigaye muri urugo umbotere ushobora kumboboroka mugahurira umwana ari inde kare wavuye muri urugo nta wundi muntu wageze uhava wanze kubika ibanga uravumvura urafumvura none ibi byo wakoze nawe bikugaruke Umva tere, ibyo uvuga urayivugisha amatama yombi. Uri ya mwana aragira aramukagira cyangwa urambona. Ibanga ryose neteze shahagaragara. Ndakubwiye ngo uzibeshye uvumvure. Umenyereye kuvumvura. Urose kuvumvura icyo ari cyo. Umenyereye kuvumvura. Tere, ngiye guhangana nawe. Uramenye uwondiwe. Urumva? Tere. Urambona. Uramenye ko ate ngiye waruzi. Mbembele senyi. Mbembele. Nda kwanga uwe. Nyo mbule kujimba numba na kushukuni. Mbembele ngoro goro tukono kwa mbele. Ushora kuma umwana wanje ariko ushaka wiki wa mayi umwana wanje koko ariko ndakwihanije ngo gakobwa ndakwihanije umwana wa umbaza umwana wa umbaza wa mumperiye we wagiye kumushaka wowe uza wa umutaye ndakwiyane uruko wagira ngo barakunterereje kandi we nibyango narabimenye ikintu cy'ambere wone bakubenye kuri akagome Urumwe cyanyereka nkubwira. Cyako mushaka wo mutaye. Mve mbere papa. Papa nane nubu ntago ushora kuma umwana wanje. Ariko ushaka wiki wa mayi umwana wanje koko. Ariko ndakwihanije ngo gakobwa. Ndakwihanije. Umwana wa umbaza umwana wa umbaza wa mumperiye we wagiye kumushaka. Wowe uza wa umutaye. Ndakwiyamye. Uruko wagira ngo barakunterereje. Kandi we nibyango narabimenye. Ikintu cy'ambere wone bakubenye kuri akagome. Urumwe cyanyereka nkubwira. Cyako mushaka wo mutaye. Umva kubwire papa. Sinkwinginga, sinanagutegeka. Ugomba kuma umwana wanje. Byanze bikunda. Byanze ushaka. Ushaka icyo gakobwa. Uzajya wirwa aho wa sindo ndayo. Nugira ngo ubyo mu rugo rwanjye uze kunesha ubuta kunesha mu rugo. Ahara uzashize ungabye mu rugo. Nzakwereka. Ariko kabarisa, kabarisa nako kwako. Ugende. Haguruka ugende.
tuvire mu rugo uyu ni umusaza wanjye ndamuse nibyo arwaye ndabizi urakoze ngira ngo ngize amahirwe yo kubabona mwese kuri uyu mugoroba mu nyemere tuganiye nk'umuryango ngira ngo mu minsi mikeya hano mu muryango turaba twungutse umwana w'umuhungu uwo mwana w'umuhungu twese nk'uko tubizi azagera muri uyu muryango asanga umwana mushiki wanjye kandi umwana mushiki wanjye nawe ni umuhungu urumva rero ntabwo namuheza mu muryango ikindi kandi mu gihe nari ntegereje umwana ntabwo nigeze mubona nshatse kuvuga yuko mu gihe atarahari umwana w'umuhungu umwana mushiki wanjye yari ahari kubw'ibyo rero mu gihe umwana wundi ataraza uburenganzira mu muryango ukaba ufitwe na teta ndetse n'uyu mwana uyu mwana nta burenganzira afite hano muri uyu muryango n'umutoragurano ugize ngo ukitere uyu mwana atwara mutoraguye nta burenganzira ngo mwara mutoraguye niko fiyo ntabwo mwambwiye ko uyu mwana n'uwo tete yabyaye cyangwa niwe yatoraguye siwembaza fiyona ese kutansubiza siwembaza ni umutoragurano niko tere ubushize mwambwiye ngo iki simwe mwabwiye ko uyu mwana ari uwa tete yabyaye kandi ibyo mwabimbwiraga mumbwira neza ko yakubiswe n'umugabo igihe yari ari kwa muganga ari inkoni z'umugabo we ibyo bindi murimo mumbwira murabivana he rwose mugabo nkunda mugabo wanjye nkura nifuza yuko teta yajya mu rwe akagenda akabyara agaheka nawe akareba rwose nibyo mpora mwifuriza ariko umwana kaweke nta soni umva tereye ntibazima umwana afite uburenganzira muri uru rugo naba namutoraguye naba namubyaye afite uburenganzira ntabwo bishoboka uburenganzira nta burenganzira nta burenganzira mushyike mwumve fiyona gabanya induru ndavuze ngo uyu mwana afite uburenganzira ku mutungo wanjye mu byumve buryo arabuze uzaba tubireba data mu izina rya yesu uri imana nziza uri imana ifite imbaraga uri imana ifite ubutware ndetse n'ubushobozi data nasengereye umuvandimwe nasengereye umugabo mu izina rya yesu kristo nirukanye dayimoni y'ubusazi nirukanye umwuka w'ubusazi dayimoni ituma ubwonko bwe budatuza iyo dayimoni ndayirukara ngwino ugenderere uyu mugabo umaze igihe aryamye kuri iki gisasiro mu izina rya yesu ngwino umubyutseho mwami imana nyiringabo nirukanye dayimoni y'ubusazi dayimoni ituma ubwonko bwe budatuza ndanye imyuka yose y'abadayimoni mu izina rya yesu ibituma adatekana ibituma ubwonko butaba muzima ibituma adatuje nyirinkabo adahagarara mu mwanya wakagombye kubahagararamo ibituma ataba uko yakagombye kuba ari mu izina rya yesu ndagutegeka ngo murekure imbaraga z'amaraso ya yesu reka zimuzeho uyu munsi agomba guhinduka akaba muzima akabyuka kuri iki gisasiro amazeho iminsi aryamyeho ubushobozi bwawe reka bumutwikire icyubahiro cyawe reka kimugote imbaraga z'umwuka wera zimumanukireho mu izina rya yesu kristo wa nazareti reka ubuntu bwawe bugaragare kuri we nyiringabo kubw'imbaraga z'amaraso ya yesu kristo amen oh haleluya uri imana nziza kandi uri imana ikomeye amen fiyo uriya muntu uramuzi cyangwa ntabwo umuzi ndamuzi ni inshuti yanjye kandi ndamukunda
ndakubwiye ngo sinzongere kukubona uri kumwe n'uriya muhungu uza buri ibintu zakore wabyumvise wowe ari cyo ari tujyana kwa pamuka biberese toka Poro yarambujije ngo sinzabwire Fiona ndimo ndamubwira nabi byangira rureshe ubu sinzabigenza gute koko niki kiri hagati ya Fiona na Poro ibiri muri uyu muryango mana nzabifatisha arindwi ubwo abandi babifatisha abiri njye ubanza ari arindwi siko mama wa hano ari umukome ni umukome gute se Olivier Aja bundi se si bari bagiye kunyica. Sha ihangane narabimenye ariko nacyo uzaba sibyo. Hari umuntu wamaye umutingo azabyara umwana udasanzwe. Kuki? Azabyara umwana udasanzwe? Ubikuye Olivier. Ngo kandi ntazagira n'umuntu n'umusenga. Eh? Ngo iki? Ntazagira umuntu n'umusenga? Ibyo se wabikuye he noneho? Kandi uwo mwana ntazigere n'amazi. Ntazigira amazi? Ubikuyeho si ibyo? Numvise babivuga. Narinje kugira ngo mumbwire ukuntu ntangira igikorwa ntangire nkore. Igikorwa ki? Soni, wakagore we. Reka mbaze mu mariza bakuru. Mwako na biko we. Nje nuwe wa muti. Ujimara kuhunga. Iki menyeto chokunga na dasanzwe. Loko sayo ni posero wani kwa we. Uzajiri chufuga. Chango kukore. Uzaita winjira mwunzo. None se kukira sasa ipusi. Aya no zagira icyo uvuga. Ncangwa ngukore. Uzaheta rengera mu nzu yawe. Neza yitegenda. Eh. Ukomba zango azaza ipusi. None hore kanje. Oya no kwa mwana dasanzwe uragenda cyaje. Eh, reka nje. Reka nje. Kana nacyo ngo nabugo ubera n'umugabo wawe. Wameshe? Yego nacyo nzamubwira. Tena nonaga. Umve ibyo mukomera kubwiye. Ubikurikize ubikore n'utabikore zabone cyano ibyo umuryango kwa Tereza wankore giye kubihimuraho nzakoresha imbaraga zose zishoboka basenyagure kandi nta muntu ugomba kumenya ko ari byo gukora ibi byose uranyumva wowe rero uriya mwana undi mani zabiguhembera Masa safa. Karam. Shaka iki kutambwira? Nanje. Ko numva nifuza kuzangira. Nini? Ndumva nifuza nanje kuzangira urugo rwanjye. Aho mu mama? Nanje aho mu rwanjye. Nanjye. Teta. Icyo gicyo gusa wowe genda ushaka inshuti none iyi ni kigero kumva mu byumva kimwe nzagushyingira nta kibazo tugushyingije rwose gasubira rero ukora ijambo n'umukurangiza ukize wari uzi ko ugiye gushaka none se afite inshuti Eh, arayifite ariko nanjye sinzatuma byara mu gihe ntari namwica mama agomba kumera nk'uko wabaye ariko hari ikintu maze iminsi ntekereza uriya mugabo mwabyaranye wamushatse mu kabana mu kubaka mu rwanyu iyabaga nari namuzi ese niyo namumenya namusobanura umwana we uko ari hehe
umva ngiye kubiganiraho na Safari n'ukuri tugushyigikire nawe ushake dore umaze gusazirana nawe ubake byo mu rwawe ndambiwe Reba icyo gukora nyoko wanyu atarapfa. Uriya muti bamuhaye ntibeshye ngo awunywe. Naramuka awunywe n'akazi kanyu njye ndagiye. Ngo nguki? Ibyo by'umuti se kandi bije bite? Uriya muti naramuka awunyweye umenye ko umuryango wose wo kwa nyoko uzarimburwa n'uriya mwana azabyara kubera uriya muti. Ariko sisobanure neza ibyo by'umuti bivuye he? Reba nk'ubu mama nawe uhari. Ubu se naramuka awunyweye ntabizi. Ibyo n'akazi kawe we mureba umubuze atarawunywa. Kandi uramenye ntumubwire ko nageze hano ntunamubwire ko ari njye wabikubwiye ubigira ibanga ndigende gusabye mama ako se uguri kongira ibiki uri kongira ibiki none hara he mama mbabarira ndagusabye mbabarira ndashaka umwana ndashaka umwana iyo birirwa banuka ko ndi ngumba bakanuka ibiki byose nkabyihangana urano yuko nashaka umwana urumva ndabyumva mbabarira ndakwinginze mama ndakwinginze mbabarira mama ndagusabye imbabazi ndakwinginze uranywa umuti umuryango kwa mama twese turagira ikibazo ndakwinginze mbabara mama mama urabizi ko ari wowe nsigaranye guza mama mbabarira nuko nubikore tekereza mama umuri imana izamuguka Thank you.
wambabare ko kukandangira hano umwana wanjye ari ko nkwinginze ureba ko nasa na wamereye nabi ngo akeneye umwana we ariko mbaza uwo mwana muzi uwo mwana agenda umubaze se kuko jyewe ntabwo ndi se nta nubwo ndi sekuru nta nubwo ndi se wabo nta nubwo ndi nyirako jya kumushaka uriwo akwiyame ariko se papa kuziko rero nasigiye umwana ndajya kumubaza se ne wanamusigiye wambabariye ko kukama umwana wanjye je nakubwiye ngo ndakwiyame umwana ntawe umwana isundu umwana wamumpereye he umwana agenda umubaza se cyangwa nyine je umwana wanjye nzi ni wowe ujya kumbaza abana bawe je na byaranye nawe cyo kumubaza se cyangwa ujya kumubaza mu miryango yo kwasa kese urambaza ndakwiyame uranyumva ariko mbabarira siki mbabari iki gero rwose kwinginze mbabara nibwo mfashe gushaka kuri amwana ibi ni ibiki uri kunkorera ko ibiki wambabaruka mu mwana wanjye nese umwana wanjye namutwariye hehe si ubwa mbere si ubwa kabiri reka nkunge wembaza umwana ntabwo nigeze mbyara mu mwana nawe kuko namo gusita ndi imbere papa wacitse ndi imbere ngo genda imbere wambi Urumuza kumbaza umwana twara mubyara umwana ko ufite so wa mubyara umaze umwana Alo ndakumva kama Nono mugerageze mubize nano mu rugo muransanga no mu rugo nta kibazo ndabategereza Sawa uribuka ibyo umuryango wa Tereza wa Nkore Ntubizi nafashe gahunda ariko nkabishyura ibyo bankoze Safa kwari cyunze bikinzi kabigize aho ngaho ibyo bintu narinzi ko byibagiwe none uracyabitekereza kwa iki kagera n'ibyo yobagirwa ibyo bintu uracyabitekereza umva nkubwire ngomba kubyiyimuraho nk'abahemukira bakamenya ko kugira ntaba ari bibi Safa ugomba kumenya neza ko Tereza ari waguhemukira ibyo gushaka mu muryango wose rero ushaka guhemukira umwe kuri umwe nta muntu uhanirwa icyaha kitari iki igira warugiye kumbwira byose Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Niki. Niki. Mama. Ni njye mucyumba sanga mu rwandiko. Mugabo twabyiranye ambira ngo ashaka kumwanda. Rufite. Uri he? Ndashaka kubona umwana wanjye. Numvise ko yabuze. Mugomba kumushaka mukamumpa nindamuka ntamubonye nzagukura ku isi. Kata. Ntamubonye nzagukura ku isi. Ndi kurota cyangwa. Uyu mukono ko umuntu weze nk'umugabo wanjye Safari. Hanizi na yashyize hona ahubwo se ubu rwageze hano gute winjiye urarubona shaka umwana we umumuhe ngo mumfashe ngatako fasha ariko amugore we nawe rwose ibyawe nibisobanuka wowe nakubwiye kugomba kongorera moto itarangwa nacyo twavugana rwose mbabarira unyumve mbanze nkubwire ngengagira vuba sefuga ndakumva gera bwango hari umwana mberenye na wawe uwo mwana arashaka kumenya uwo mutenda kandi ngo uwo mutenda nawe arashaka gufata umwana we none rwose ndagira ngo menye n'uwo mutenda uwari we Hari bitazoroha rwose hari bitazoroha. Ibiki se? Mugore. Hari bitazoroha. Nashaka reke kome gushaka kumenya uwo mutenda. Kuko nawe wabigenderamo rwose nyamugore. None se ngore iki kuko none. Koreke koreke sibyo nakubwiye byo kunywa umuti warabikoze. Wowe. Ibyo bimenye. Ariko hari ibintu bikomeye wigeze gukorera umugabo wawe. Yego. Rwose ntago nigeze nifuza birahari ariko ntago nigeze nifuza yuko tubyarana. Rwose uriya mugabo ndamwanga. Ngaho urambwira impamvu umwanga. None ko ushaka umwana. Nukubera yuko afite imitungo myinshi nagira ngo iriya mitungo ye nyigireho uburenganzira. Imitungo ratarika imitungo we! Abone se n'ibiki mwapfuye byatumye umwanga agenda ako kageni. Rwose ntabwo nabikubwira none ahangaha ibintu twapfuye ni ibintu bikomeye cyane aziho bikeya ariko aramutse abimenye byose ndabizi yuko rwose twamuhemukiye pe nawe ngira ngo urabeze ko mwamuhemukiye agenda ngira va bwango vano gye n'uwo muti yego reka ngira n'uwo muti Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
n'imiti waguhaye wanze kuyinywa none uravuga ubusa busa ako se wagerageje ukanyumva koko eh umva mumbi bikize soni hakintu cyo kuvugana nawe nta mwana ako nabo nakubwiye yuko ntwite eh uratwite se niba utwite imiti we imiti washaka kumwiki niko niba utwite iyo miti washaka kumwikira Mbwira niki kiri hagati yawe na Fiona? Yo. Bira gatanye na Fiona nibirebere se nabona uburyo mbigusobanuriramo. Sobanurira nka mushiki wawe. Ariko mbimenye. Ariko ndagira ngo. Atazagira ikintu kimwe Fiona umubwira. Cyuko ari ikintu mfana nje nawe. Ukaramutse menye yakwe urane za neza. Nzabika ibanga ariko nsobanurira. Sobanurira. Uzi ko hano ari kugenda ku muryango wacu kugira ngo wagire nabe. Kare urimo kwitwaza imbaraga zitagaragara. Yego. Yashoboka. Ashobora wenda anabikoze yanatumara twese. Wenda bishobora no kuba byaratumye ari nawe wagize ikintu nkorera bigatuma ntabyara none umugabo akaba agiye kunyirukana. Ariko reka tubanze tuvuge ibya Fiona mbwira. So Andreas. Yeah. Wonder of you now. Quarakunda Nagachi Hanga. Are you coming with None arimo kumbwira ko namutenda. Utenda mwishwa wawe. Niko mbwira. Mbwira. Utenda mwishwa winda. Banda hanyiki gisaba kuko turagi kwizahe. Mana yoki. Mbwira turubigenza gute koko. Wamutenda. Utenda mwishwa wawe. Bekare rumubwire uriya mwana akivuka. Tugomba guhita tumwica. Habindi kuko iki mwaro n'amagambo y'abantu hago twabona ahantu twabikwiza. Wumvise koko? Oya. Oya oya umva ngubwire. Ni cyatu kwa badukoze. Ikindi kandi menya ko mwazuri kudushaka batubonye neza neza. Neko nyamugore. Ni cyo cyokugara yano kwa naguye ko tuzongera kugaruka no turankura muti. Rwose nari nkuzaniye udufaranga kugira ngo rwose untabare pe. Afaranga dofaranga. Senyere dofaranga twawe nakubye kugomba kwa muti. Taranwa no zongera kongarukira hano mu rugo. Oya ningera mu rugo rwose ndawunwa. Ndawunwa pe. No zagaruka hano taranwa muti niko nakubwiye. Aronyurana ronyurana. Ngamunyere cyashawe yashirasha. Nere cyakuriyombere yabakurusha. Kanda yo mugisa nagire bwango shiraho eh shiraho gatatu sinaje mombe yabasaza yabakorosha aracyara ona ragenda sha ndagije
Nkeneye umwana wanjye vuba kandi nutamubona witegure gupfa. Ariko si ibi ni ibiki uko agusuye umuntu ninde semana umuzanye umwana ko namuguze uko. Mamba, vă rog, mamă. Acum, mamă, unde am ieșit la nevoie? Mamă, n-am mai ieșit, n-am mai văzut.